n'amakuru mu by'ukuri yakoze benshi ku mutima barimo n'abayobozi batandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Natwe tugiye gukomeza kugenda tujyagarukaho n'amakuru amaze iminsi abica bigacika ku mbuga nkoranyambaga. N'amakuru bibaye ngombwa ko tugarukaho, ariko nanone nyuma y'uko benshi mu bayobozi batandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda nabo bakomeje kugenda bayakomozaho yewe n'abanyamahanga. Umwana watoraguye igikapu cy'abamukerarugendo maze arakibashyikiriza mu buryo bwakoze benshi ku mutima. Inkuru y'umwana wo mu karere ka Rutsiro watoraguye igikapu cy'abamukerarugendo akakibashyikiriza binyuze muri polisi, nayo yaje rero kugisubiza. Nyiracyo yakoze ku mitima ya bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga, cyane cyane urubuga rwa Twitter. Amakuru aravuga ko abataye icyo gikapu bavaga i Musanze bagana i Karongi ku Kibuye, bakaba rero barabitahuye bamaze kugerayo ngo bakirambitse ahantu ubwo barimo bafata amashusho, barangije barigendera bagisiga aho ngaho. Umwana w'imyaka 8 utaramenyekana amaze kukibona ngo ako kanya yahise agitoragura. Uwo mwana rero ngo ni mu murenge wa Kivumu ni mu karere ka Rutsiro, agishyikiriza inzego za polisi. Ni muri icyo gikapu ngo harimo ibikoresho bitandukanye birimo kamera, ibyangombwa by'inzira, amafaranga ndetse n'ibindi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kivumu ni Munyamahoro Muhizi Patrick, yabwiye itangazamakuru ko yahamagawe n'uwagitaye amubwira ko amakuru ya Google Map ngamwereka ko byabereye muri uwo murenge. Ati ni umugabo wo mu Buholandi wari kumwe n'umugore we, barampamagaye bambwira ko bari ku Kibuye maze bansaba ko baza nkabafasha gushakisha igikapu cyabo bari bataye. Ako kanya dutangira kubikurikirana mu maguru mashya, twarabikurikiranye dusanga koko umwana yaragitoraguye ako kanya ko kukijyana mu rugo agishyikiriza polisi. Uwo muzungu rero ngo yaje asanga uwo muyobozi w'umurenge ari kubikurikirana, ndetse ngo amakuru yose ashoboka bamaze kuyabona. Ati yadusabye ko twamufasha rero akagera kuri uwo mwana watoraguye icyo gikapu, maze turamworohereza koko tumugeza kuri uwo mwana aramushimira. Munyamahoro yavuze ko mukerarugendo yashimiye uwo mwana n'ubuyobozi bwamufashije gusubirana ibyo yari yabuze byose kandi bikamugeraho bicyuzuye. Ati umwana yaramushimiye cyane pe, ndetse amuha 50,000 by'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda. Icyo yishimira ni ukuba twaramufashije ku buryo asanga ibintu byose bikiri mu gikapu, kandi natwe akabona nta kintu turi kumusaba mu kumufasha kugera aho ashaka hose. We yashakaga nibura kumpa lisansi, mubwira ko nyifite, kandi ko gufasha umuntu ibyo biri mu muco w'abanyarwanda, nta kiguzi rero bisaba. Uwitwa Miraka rero ni mu butumwa yanyujije ku rukuta rwa Twitter, yavuze ko abataye icyo gikapu ari inshuti ze zari zasuye u Rwanda ku nshuro ya mbere, ariko ko mu masaha atageze kuri abiri bari bamaze gusubizwa ibyo bari bataye. Ashimira icyo gikorwa cy'uwo mwana n'ubunyamwuga bw'inzego z'ubuyobozi. Ati ni mu by'ukuri rero twakoze iyo ubwabaga, twishimira kandi dushimira abagize uruhare mu kuboneka kw'icyo gikapu. Mu by'ukuri rero twakozwe ku mutima n'ubupfura bw'abanyarwanda n'imikorere myiza y'inzego z'ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro na polisi y'igihugu cy'u Rwanda. Uwitwa Hirwa Marcel DJ kuri Twitter yasubije Miraka ati ijoro n'amanywa u Rwanda ruragendwa, ni igihugu gifite umutekano wuzuye ku isi, wiyumve nkaho uri mu rugo. Ariko cyangwa se kiratureba bibi ucumbitse nuri we usohoka mbere nini nyiri ko n'usohoka none se reka nkubaze bwana munyamakuru je uri wacu nawe kugererwa wagara n'umukira umucumbitse nini twari ubwo twaga twari kugufu cyangwa kugera ni hari niyo ihari ku ngufu hubu ariko mereka nkwerurire eyase nabo n'abavandimwe n'abaturanyi ariko sabanyeko niba nabo niba ari abaturanyi reka nabo niba iyo ni cyo reka nabo niba bashaka kuza nkari kugererwa none nabo se twemere ngo Je vais te dire, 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 je vais te dire
nabandi bacura federeri nabandi bacura defo nabo nibacura rudi tabara maze ubundi twicere tuganire none bwana Kanisiyusi ampungenge mufite ko nimutubahiriza ibyo bavuga muri iri tangazo hashobora kuza ibindi bibazo navuga hari by'intambara cyangwa indi myanzuro bashobora kubafatira ndakubaza nk'umunyarwanda wagusanga mu nzira akubwira ati sohoka wakurikira wakwemera ugasohoka ahubwo nayimpambemo nayimpambemo irukiboho turi imasisaho turi nirubavu ni Gisorosi ni Angola ni Nairobi se abo baje nibazi baduha amahoro nibazi baduha gushaka amahoro ariko twe ntago twagiye Gisoro ntago twagiye Gisenyi nta nubwo twagiye Burundi mu ngozi nango n'ahandi iwacu niba baje kudufasha gushaka amahoro nibirukane biharumbu bene urugo dusigare tuganira none bwa bushake mwajyaga mugira mu minsi yashize ndibuka mwabigize inshuro ebyiri murekura na Rumangabo ubu ngubu bugiye hehe none ko twatanze akabarore dukubitire muri Republika ya Demokrasia ya Kongo aho abanyeshuri ba za kaminuza zose zo mu ntara ya Kivu yo muraruko basaba ko ikibazo cy'umutekano muke mu seruko bwa Kongo curangira ni inkuru twateguriwe n'umunyeshuri makuru w'ijwi rya Amerika Jimmy Shukrana bakomeye aya majwi ni abanyeshuri bigaragambije mu rwego rwo kumvisha abayobozi b'intara ya Kivu ya ruguru agahinda baterwa n'umutekano mu kibahuza amahwemo aha turi ni muri rompo ya Instigo yegeranye na kaminuza ya leta yigisha ubucuruzi n'ikoranabuhanga izwi nka ISE ni mu ihuriro ry'imihanda itatu umuva mu mugi rwa gatatu werekeza ku biro bya guverineri unduva muri teritwari ya Nyiragongo zo mu mugi wa Goma uwa gatatu mu kigo cya gisirikare cyo mu ntara ya Kivu ya ruguru kiri muri karitsiye izwi nka Le Volcan imwe mu zigize komine ya Goma mu myigaragambyo yabo abanyeshuri barimo kuririmba indirimbo zikubiyemo ubutumwa bwihariye ku bayobozi b'ingabo za ISE ubwo butumwa bwasaba ingabo za ISE gusubira mu bihugu zaturutsemo abenshi muri bo bambaye imyenda y'umukara hasi no hejuru bigaragaza umuntu uri mu gahinda nyuma y'urugendo rw'ibirometero bitatu n'igice bageze imbere y'ibiro bya guverineri w'intara Kivu ya ruguru aho basanze ingamba z'umutekano zakajijwe polisi yabanje kubakumira yanga kubinjira kuko nabo barimo kugerageza kwinjira ku gahato byatumye polisi yitabaza kurasa ibyuka biryana mu maso nyuma gato nibwo bwana Kilimali Linjanja Wilfried umuyobozi w'abanyeshuri bo muri za kaminuza mu ntara ya Kivu ya ruguru n'umwungirije baje kwemererwa kwinjira abandi basigaye hanze bakomeza kuririmba indirimbo z'abigaragambya ahangaye itangazamakuru ntiryemerewe kwinjira mu biro bamwe muri bo baratubwira impamvu bakora ni imbere y'ibiro by'umuyobozi w'intara aujourd'hui nous sommes au musée de Imbi turahanga kubera umugambi umwe gusa wo kugaragaza akababaro duterwa n'umutekano muke komeje kugaragara mu ntara yacu dukeneye amahoro kandi ni ngombwa ko bakongomani twese tubaho tudatinya dufite uburenganzira kubaho mu mutekano usesuye ibyo rero birimo gukubitirana mo no kubona ingabo za yase zirimo kuzunguruka mu mugi wa Goma ndetse n'ahandi mu gihe FARDC ziri ku rugamba ibyo bikatubabaza yase nizigende rwose zive ku butaka bwa Congo turabyizeye cyane rwose kandi ni nayo mpamvu turi ahangaha twizeye tudashidikanya ko igisubizo kiboneka kandi kikaza ari cyiza murabizi ku rubyiruko ari rwo mbaraga z'igihugu badusabye ko twandika byemeranyije n'amategeko twabikoze ubwo rero ahangaha turindiye bagenzi bacu bari mu biro bya guverineri kugeza ubwo baje C'est pourquoi la présence des étudiants encore ici. Uyu turi kumuvuga ku bibazo by'umutekano mu kimu burasirazuba ari kubera ingabo za yase zitashyizweho igitutu kuri we cyangombwa nuko izo ngabo zasubira mu bihugu byazo bityo konga ikimenyera ibibazo byayo vous savez il y a une force de l'EAC qui est là depuis que murabizi ko yase kuvagira ngaha ntacyo yigeze ikora none twebwe nk'abasore ntabwo dushobora kwihanganira ibintu nk'ibyo kuko ngo sahantu gufatira amafoto ndetse n'ibindi tubajwe ubu ngubu n'abagenzi bacu baba batarimo kwiga kubera impamvu z'umutekano muke niyo mpamvu natwe twiteguye kureka ishuri tukajya mu gisirikare mu rwego rwo kurwanya umutekano muke arriver à décrocher la paix. Ababonanye na guverineri bagisohoka basomeye imbere y'abayobozi batandukanye. Ubutumwa bwagarutse cyane ku kibazo cy'abagenzi babo bakomoka muri territoire za Rucuru, Masisi na Beni ubuzugarijwe n'intambara. Nous avons des difficultés liées précisément à l'insécurité. Dufite ibibazo byinshi kandi byose bifite intandaro y'umutekano muke ukomeje kugaragara hano mu burasirazuba bwa Congo tubabajwe no kubona abagenzi bacu bo muri Rucuru, Masisi, Beni, Lubero ndetse n'ahandi haba muri za kaminuza
mu mashuri yisumbuye ndetse n'abanza bakomeje kunyura mu bihe bigoye. Muri twebwanga mubona harimo impunzi zaturutse muri ayo materitwari twavuze ruguraho, abo bose bahunze intambara.